Mana, turagushimye kuri mwiza, tugushima imbaraga zawe zikomeye, tugushimye kuri uwo kwizerwa. Ijambo tugiye kuganira, Mwami Imana, rikomeze imitima yacu kandi ryubake ubugingo bwacu, udukomereze muri iyi si none iteka ryose, iri mu izina rya Yesu, amen. Tubahaye ikaze. Ndashima Imana kubw'uyu mwanya twongeye kubona aho tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ntabwo turi butinde, turasoma muri Yeremiya ibice 51 ku murongo wa 20. Hari ijambo rivuga ngo: "Uri intorezo yanjye ndwanisha, uri n'intwaro z'intambara, kuko ari we nzacagaguza amahanga kandi ni we nzarimburisha ibihugu." Imana ibaho umugisha. Nagira ngo tuganire kuri iri jambo gatoya, ntabwo turi butinde. Umutwe w'amagambo cyangwa se ingingo nayise "Kuba inshuti y'Imana byimbitse". Ndifuza ko tuganira kuri iki kintu mu minota mikeya: kuba inshuti y'Imana byimbitse. Kuba inshuti n'Imana byimbitse bigira umumaro munini cyane kandi ni ikintu gikwiriye mu buzima bw'umukristo bwa buri munsi. Hari abantu tubaho mu buzima, tugakizwa, tukamenya Imana, akenshi tukaba inshuti n'Imana kubera ko hari icyo dushaka, cyangwa tukaba inshuti n'Imana kubera ko hari icyo yavuganye natwe mu buryo bw'uko tugitegereje. Ubwo ndavuga amasezerano: yambwiye ko nzubaka urugo, yambwiye ko nzabona abana. Tukaba inshuti n'Imana muri ubwo buzima, tukumva ko ari byo byonyine bihagije, ariko si byo Imana ishaka. Turifuza ko tuba inshuti n'Imana, cyangwa se Imana irifuza ko tuba inshuti nayo mu byiza no mu bibi, mu bihari no mu bidahari, kuko ari ubuzima bubereye umukristo kuba inshuti n'Imana. Ntidukwiye kuba inshuti n'Imana kubera ko hari ibyadukomereye twifuza ko bikemuka, icyo gihe tugashaka Imana, byamara gukemuka tukayivaho twigendera. Oya, icyiza cyo kuba inshuti n'Imana ni uko ikwereka umumaro wayo uyifitiye mu buzima ubanye nayo bwa buri munsi, nk'uko yabwiye Yeremiya. Yabwiye Yeremiya ngo: "Yeremiya, uri intorezo yanjye ndwanisha kandi we nzacagagurisha amahanga." Bivuze ngo hari igihe utabaho mu buzima bw'uko Imana itagira icyo ikubwira bitewe n'ubusabane mufitanye nayo. Ariko iyo ufitanye ubusabane n'Imana, uba inshuti n'Imana byimbitse, uba inshuti n'Imana cyane kandi bikagira umumaro udasanzwe. Niko Imana yabwiye Yeremiya. Iyo uri mu buzima bwo kuba waromatanye n'Imana cyangwa se muri inshuti, Imana ikubwira umumaro uyifitiye mu gihe kizaza cyangwa se no mu gihe kiriho none. Imana irakwifashisha, Imana iragukoresha. Niko yabwiye Yeremiya, aramubwira ngo: "Uri intorezo yanjye ndwanisha." Dukwiye kugera ku rwego rw'uko Imana itwereka umubano dufitanye nayo muri ubwo buryo, tukaba abo Imana igomba kwifashisha aho Imana ibona ko ikeneye kugira icyo ikora cyangwa se kuba yakora umurimo wayo, ikakwifashisha, ikakoherezayo, ikaba ari wowe yakoresha, nk'uko yajyaga ibivuga n'umugaragu w'Imana uwo bita Yeremiya. Muri ubwo buryo dukeneye kuba mu buzima buriho bwomatanye n'Imana mu buryo Imana idukoresha ibirenze kuba twebwe tuyishakaho mu nyungu zayo. Ndifuza rero ko iryo jambo Umwuka Wera aguma kuri kuganiriza, ukagenda ubyagura cyane kugira ngo ubashe gusobanukirwa: ese Imana ni iki nshakaho? Yego, wowe uzi icyo uyishakaho, wikeneye ubutunzi, wikeneye ibifatika, ibigaragara. Ariko abakristo muri iki gihe turabihabwa, twarangiza tukigenda tugatera Imana umugongo. Kandi Imana iyo ishaka ko tuba inshuti yayo, ni nk'uko umubyeyi iyo ari kumwe n'umwana, ntabwo byitwa ko umwana hari icyo ashaka ku mubyeyi. Oya, ahubwo buba ari ubuzima bwomatanye basanganywe bafitanye. Niko natwe dukwiye kubana n'Imana, Imana ikatwifashisha, ikadukoresha, Imana ikatubona hafi yayo, nitubone mu gihe twaje hari ibyo tuyishakaho. So ubwo si bwo buzima bukwiriye. Imana idufashe kandi Imana iduhe guhinduka no guhindukira rwose. Reka dushime Imana. Imana ibaho umugisha. Mana, tugushimiye kubwira ijambo ryawe, tugushimiye kubw'aya magambo umanukirije mu mitima yacu. Reka agende agire icyo akora, ashinga imizi muri twebwe, agire urwego adukura, agire n'urwo atujyanaho, kugira ngo ejo hazaza tuzabe intangarugero, kugira ngo ejo hazaza tuzabe ibikoresho bizima kandi ushaka kandi wishimira. Turifuza kuba inshuti cyane nawe, twaba turi mu rugo, mu kazi, aho turi hose, turagira ngo twomatane nawe, tube inshuti. Twe kuba inshuti nawe kuko aribyo dushaka, ahubwo tube inshuti nawe kubera ko aribwo buzima budukwiriye. Urakoze kubyumvise none n'iteka ryose, ni mu izina rya Yesu, amen.